Bonsoir. Ndabasuhuje mwembwa amazi kwagira. Namwe muza kuza mu kanya kaza kuza. Nabazakurikira iki kiganiro kuri replay. Umwami Imana abane namwe mwese. Nkuko maze kumenyera bamwe muri mwe munyita amazina menshi bamwe munyita Afro Swing na akazina kandi kakabyiniriro nkoresha mu muziki ndi gucuranga abanzi neza munyita Musa niyo mazina ababyeyi bampaye bangara nundi yanyita iryo yishakiye. Uyu mugoroba mpisemo kuza kubaganiriza kuri topic irikwa Yesu ni muzima, ikaba iyo topic inahuye na titre y'indirimbo ya mukuru wanjye y'umuvandimwe wanjye inshuti yanjye Pacifique Kayigema, akaba n'umukozi w'Imana ukomeye cyane. Mw'ubwo buryo ndagusabye ngo unkorere share, uhamagare inshuti zawe zose zikunda umurimo w'Imana. Nk'uko bakunda kubivuga, inshuti mu rugendo bahamagare bazi tube benshi tudekuvurira icyarimwe iyi ndirimbo yuzuye amavuta, iyi ndirimbo irimo imbaraga zubaka, iyi ndirimbo irimo imbaraga zirema, iyi ndirimbo ivuga ukuri. Mwebwe mwamaze kuhagira mushobora kumbwira muri commentaire niba fast muri kumva ijwi ryanjye neza, muri kumva iyo piano iri inyuma yanjye, niba byose biri kubageraho nk'uko biteganyijwe mumbwire muri commentaire kugira ngo ntaza gukomeza kuvuga dalo vide nzi ko muri kunyumva mutanyumva. Mumbwire niba muri kumva piano, niyo washyaho ka smile karabagahagije, commentaire ndahita nyibona hariya hasi. Tudatinze rero ko burya mwe mwamaze kuhagera mu ruta benshi cyane ibihumbi n'ibihumbagiza bitarahagera, kandi n'urya munsi w'urubanza ubwo tuzaba turi imbere y'umucamanza mukuru ariwe Uwiteka Imana, ntabwo izareba ubwinshi ahubwo izareba karite y'ibikorwa byacu. Niyo waba uri umukiranuka ntabwo bizakubuza kwinjira mu bwami bwayo. Birashoboka cyane ko wakwibaza ngo uyu mugabo ko tumuzi mu bintu n'ibindi ibi abigezemo gute. Reka mbanze mbigusobanurire neza kugira ngo tubashe kugendera mu mwuka umwe kugira utaza gutakara. Nasobanukiwe impamvu mbayeho kuri iyi si. Nta yindi yindi mbayeho kugira ngo ngirire abandi umumaro. Muri abo bandi urimo wowe uri aha ngaha, muri aba bandi umuvandimwe Kayigema Pacifique arimo, n'abandi bakora ibintu byiza mwese murimo, uko mwakwizera kose icyo mpamya ni uko abafite ukwizera nyakwizera, ni babandi bahamanya n'umutima wabo. Abafite ukwizera ni babandi badakora ibintu kuko abandi bashaka ko babikora, ni babandi bakora ibintu bitabacira urubanza. Ntubikorere pastori, ntubikorere shehe, ntubikorere padiri, ntubikorere umugore wawe, ntubikorere umuvandimwe umugabo wawe, ahubwo wowe n'umutima nama wawe ukumva muri d'accord. Nk'ibi ngibi ndimo nonaha
nzi neza ko ngiyewe n'umutima nama wanje turahamanya ko ndi gukora ibishimwa mu ijuru wambona mu bitambaro wambona kuri locks wambona njya gucuranga aho rubanda rwose ruri rura rubanda narwo rwarimwe n'Imana ariko ngiyewe n'umutima nama wanje turahamanya ko ibi turi gukora ari byo Uwiteka ashaka ari byo yishimira mumaze kuba batanu ni byiza cyane mukomeze mu babandi mukomeze mubwire nabandi ndabona mwatangiye gushyiraho udutima ni byiza birashimisha muhamagare benshi reka mbabwire ofete objectif mfite mbere yuko mbumvisha indirimbo Yesu ni muzima ya Pacifique objectif mfite reka manze nyibabwire kugira ngo mwumve cyanzanye hano ku live ubu none atuvugana iyi ndirimbo ifite views 1,376 ifite like 101 ikagira commentaire 57 ndashaka ngo ngiyewe namwe twihereze objectif twubakiye umurimo w'Imana tukoreye muri Kayigema twihereze intumbero bigereje ku isaha iyi ndirimbo imaze kugera mu views 20,000 ibimaze kubona like 20,000 kibuze ibimaze kubona commentaire 1,000 singiye kuba nk'aba bapfumu bakubwira ngo nukora ibi Imana iragukorera ibi oya ubundi kuba ukiriho byonyine ni impano y'Imana nta na kimwe wakoze kugira ngo ibikore ya mahirwe ujya ukunda kubona bya bindi byiza ujya ukunda kubona bikugeraho ntago ubu bimerita ntago wabikoreye Imana ibiguhera urukundo rwayo niyo mpamvu muri aka kanya n'ubundi ngusabye ngo ntubikorere ingororano ntubikore ngo Imana ije guhereze school fees z'abana bawe ntubikore ngo ije Imana ikubakire ntubikore kugira ngo ije Imana iguhereze umugore ushaka ahubwo bikore kugira ngo wuzuze mission yawe hano ku isi Bibiliya yivuga umunara w'i Babeli impamvu abantu bamaranye nuko batavugaga rumwe nuko abantu batashakaga gufashanya ntago abantu bashakaga gushyigikirana buri wese yakururaga yishyira nibyo turimo muri iyi minsi ya none ndabahamagara ngo mbabwire ubutumwa bwiza mukanjanjinga uko munduzi ndabahamagara ngo mbabwire ubutumwa bwiza ntimuze muri benshi nyamara benshi bari mu bidahesha Imana icyubahiro ibyo nibyo byabaye ku munara w'i Babeli umwe akavuga ikintu uri akavuga iki bose bararangizanya nyamara dushyize hamwe tukubaka mu kinyarwanda bavuga ngo tugasenyera ku mugozi umwe tukagira ukwizera kurema umuntu ngiye nyafatiraho ukwizera cyane n'umubyeyi mama wanjye yemeraga umubyeyi mama wanjye yafatiragaho icyitegererezo umubyeyi witwa Bikira Maria nyina wa Yezu ari mu bukwe bw'ikana yabonye byose byananiranye abona icyo kunywa cyarangiye abona ntacyo kurya gisigaye aho ngaho mu kwizera gukomeye ahamagara umuhungu we icyo nicyo kintu abantu bisi twebwe dufiteho ikibazo gikomeye ushobora kubona undusha imyaka ukumva nta kugira inama ushobora kubona undusha imyaka ukumva oh merci chance ndakubona Imana ikumpera umugisha mwinshi kandi utagabanije bya bindi umaze imyaka myinshi usengera njyewe ntacyo ndi cyo kugira ngo mbigusabire ariko mu kwizera kwanjye kuri inside Imana ibigusubize so Maria mu kwizera kwe rero yaramuhamagara amubwira ngo icyo kunywa cyabuze Yesu aramubwira ngo fata amazi wuzuze ibibindi. Vendez vos produits sur Facebook et Instagram lorsque vous démarrez votre boutique en ligne avec Shopify. OK, publicité. Twakomeje. Yes. Ntago yigeze ashidikanya na gatoya.
icyo muhungu we yamusabye gukora yaragikoze. Nangiye umugoroba ndagusabye ngo uburi mukuru kundusha, uburi umwana kundusha, uburi umukire ube icyo uri cyo cyose. Kwizera kwanjye nzi ko kuri bureme, niduhuza umugambi turabikora. Uyu mugoroba naje gukora iyi live kugira ngo ngire icyo nkorera Kayigema Pacifique, umuvandimwe wanjye kandi akaba n'umuvandimwe wawe. Iriya ndirimbo Yesu ni muzima ndagusabye ngo tuyigeze ku 2020 bitarenze ejo ku mugoroba. Nukora share 10 uyu mugoroba ukandikaho message, kuko icyo nzi cy'indirimbo niyo yumva urumva iryoshye pe. Mukanya tugiye kuyumvira hamwe. Kuri YouTube irahari, wandikamo Yesu ni muzima by Pacifique Kayigema. Nushaka turabimvira hamwe nononaha, nushaka uze gukomeza kuyumva, ariko biri buze kukorohera. Ariko nkubwira ikintu uza gukora, birashoboka ko umaze iminsi, birashoboka ko umaze iminsi wandikira abantu tu message tudafite umumaro, utabaza cyangwa se ukora iki. Icyo nzi cyo umunota umwe mu buzima bwawe ndawugutiriye uyu munsi wa none, wandike message ikurikira. Numara kumva uburyohe bw'iriya ndirimbo, umaze kumva ukuntu dore hariya kuri screen iriya ni video yayo, nureba muri comment hano nashyize hasi, urabona description, wakoze video, wakoze production, waririmbye, wakoze kwa ikintu cyose hano nakiguhaye. Icyo nzi cyo iyi ndirimbo numara kuyumva ukumva uburyohe bwayo, unyandikire message ikurikira, uyihereze titre nk'iyi nanditse hariya ngo ukwizera kurarima. Umuntu wese uyoherereje umubwire uti nyuma yo kuryoherwa no gufashwa n'ubutumwa bwiza Kayigema guhaye, ubutumwa bwiza bwa Kristo buciye muri Kayigema nibumara kukubaka, nawe ubwumvishe ubwubakisha abandi 10. Nidukora sheni imeze gutyo mu masaha 24 turatugeze ku 2020. Ibi nitubigeraho uyu munsi turikubita mu gatuza twumve ko dushoboye, twihe amashyi twumve ku kwizera kwacu kurema. Ibi nejo nejo ubundi tuzabikorera abandi. Byaba bimaze iki kuva ku isi ntacyo mariye abandi? Dushyiremo ubushake rero twumve ko kwizera birema. Dufatire urugero kuri Bikira Mariya nk'uko nababwiye uko yashiritse, niba nabyita ubwoba cyangwa isoni, akabwira umwana akamubwira ibintu bidafite aho bihuriye. Nk'uko benshi munkurikiye muri kumva mbabwira ibintu bidafite aho bihuriye, muri imagina mu mutwe wa Bikira Mariya abona agahungu k'imyaka 20 n'imisago hafi cyangwa se 30, ndavuga umuhungu w'icyo gihe ko yari akiri umuntu, yari afite umubiri n'inyama nubwo muri we harimo ubumana, ariko Bikira Mariya yari afite uburenganzira bwo kuduta. Yari kuvuga ati uyu muhungu wanjye yasaze. Abantu bakeneye umuvinyo nibo banywaga hariya bari batuye, aho kubahereza arababwiye ngo nibashyiremo amazi. Ariko kwizera kwe kwatumye ya mazi ahinduka umuvinyo. Ukwizera kwawe uyu mugoroba kuratumye indirimbo ya Kayigema ihinduka hit. Icyo duha agaciro si amafaranga, si amaviews, icyo duha agaciro ni imitima indirimbo iri buze guhindura. Yesu ni muzima, Yesu ni muzima kuri wowe ubyizera. Wowe utabyizera ufite ikindi wizera. Ikibazo ndi bukubaza uyu mugoroba ni kimwe ntikigira ikirengaho cya kabiri. Icyo wizera urakizera koko n'umutima nama wawe? Niba wumva ufitemo akantu ko kunuganuga, kora nk'uko mu Kinyarwanda bavuga ngo ujya gusimbuka neza subira inyuma, banza usubira inyuma gatoya wibaze kuki ibyo byizera kandi utabyizera koko. Izera iby'ukuri,
wizere ibyo wumva bishobora kugira icyo bihindura mu buzima kandi wizere ibyo wumva umutima nama ukwemerera ko ari byo byukuri birashoboka cyane ko waba waragabanukiye mu iyi minsi yenda wari umurokore uratakara wari umusilamu uratakara wari umuyahudi uratakara jyewe sinza hano kujajinga abantu kwemera kwabo mpari kugira ngo nkomeze uko nguko ufite umuvandimwe Kayigema araguha ubutumwa kubwira ko niba utazi nuko byandikwa dore ngibi Pacifique Kayigema araguha ubutumwa kubwira ko Yesu ari muzima niba wizera nkawe shyira amagateke wicika intege so ndabona rero igihe cyo kugera ku ndirimbo kigeze gira icyo umarira abandi ukiri kuri iyi si njyewe natangiye gukora akazi gakomeye cyane iyi ndirimbo ngiye kuyikumvisha nawe nurangiza uyumvisha abandi ndumva navuze byinshi reka ndikiraho gusa nkwibutse ko nasobanukiwe ikintu kimwe Imana yampaye yangire neza impano yo gutekereza niba ndi kukubwira ntaho byanditse ntago nabiprogramye rwose nzi ko nagize igitekerezo kimwe cyo gushyigikira umuvandimwe Kayigema hamwe nabyo reka mbere yuko twinjira mu ndirimbo mbanze nkwibutse gahunda ndimo muri iyi minsi nka free thinker guhera ku wa gatanu w'icyumweru kigiye kuza ejo ku itariki ebyiri z'ukwa karindwi ndatangira kujya nkora ibiganiro byo kugufasha guhindura imitekerereze byo kugufasha kureba imbere byo kugufasha kwiyumva d'abord kuko abantu benshi ku isi cyane cyane abavandimwe banjye mwebwe abanyarwanda tubayeho mu kigare tubayeho tutabanja kwibaza abo turi bo tutibaza impamvu dukora ibyo turi gukora wagira ngo fete dufite aho tuzajyana amafaranga usanga twese duhora dutumbereye umufungo ariko umufungo tudafite icyo tuzamaza ntabwo tuzawujyana mu ijuru n'abazagikuzimu ntibazawujyanayo nyamara ubashije gusobanukirwa icyo uri cyo byatuma ukora icyo ukunda icyo wishimiye bigatuma ugera heza kurushaho kuko benshi tugendeye mu kigare cy'abadukuriye tugendeye mu kigare cy'abaduyoboye tugendeye mu kigare cy'abamina bavutse mbere yacu tugendeye mu kigare cy'ibyo twasomye ntabwo dukunze gufata igihe dukore dusubira inyuma ngo twibaza abo turi bo harimo na benshi bemera Imana bayemera nk'ikintu cy'igistructure kiri hariya giteye ubwoba iyo wibeshye ugakora icyaha kikuvutura ugomba kugenda gutya wagira ngo uri telecommande oya ntabwo Imana ari uko yaturemye Imana si umugome ntabwo Imana yaturemye kugira ngo tubabare ahubwo Imana yaturemye kugira ngo tugire abundance tube an abundance tugire kuri byinshi tugire umunezero mwinshi tugire inshuti nyinshi tugire abavandimwe benshi tugire ibitekerezo byinshi tugire umuryango munini ku Mana byose ni bigari kandi wumve ngo ibitekerezo birarema nk'uko nabihereyeho mbere yuko dusubira donc tujya ku ndirimbo ndakwinginze ngo wibuke ngo ibitekerezo utekereza nibyo birema ukwizera uko kwizera iyo wamaze kwizera ikintu kikubera ukuri niba waravukiye mu giturage niba waravukiye mu cyaro ukumva kuzasazira mu icyo cyaro nta kintu kibaho ku isi kizabihindura niba waravutse mu nzu y'abakene ukumva kuzasaza uri umukene nta kizabihindura niba kwiga utarize ukumva ko ibyo bigomba kugukondana ukumva ko ibyo bigomba kukubuza kwicara mu nteko y'abasobanutse mu nteko y'abafungutse mu mutwe uzahora uri hasi ukwizera kwawe kurarema ukwizera kwawe gufite igitereko mu bitekerezo byawe uti Musa yasaze nasaze mu mwuka nasaze mu by'Imana kuko iby'Imana bisa n'iby'abahanga iby'abahanga bisa n'iby'abasazi harimo umuntu wigishije ijambo ry'Imana nabi ako kantu mu nkundire ngakosora abanyarwanda bose bazankurikira kuri iyi video
harahantu biri yivuga ngo yabihisha abahanga ngo ibihereza abanza yarabyise ngo abaswa sizi uko yabisobanuye ntabwo imana ikorana n'abaswa no ntabwo imana ikorana n'abaswa ahubwo icyo umukozi w'imana hari ashaka kuvuga yashaka kuvuga kwicisha bugufi satani yabwiye yesu ngo nasimbuka ngo harya ahantu kuri farizi bari ngo aramuhereza umujyi wose yesu yigira umuswa imbere ya shitani aramubwira ngo ntabwo nsimbuka yigize umuswa mu bwenge bwa kimuntu yesu yabaye umuswa uzi kwanga gusimbuka kugira ngo ukanga gusimbuka ukabura ibyo byose bakweretse mu bitekerezo bya kimuntu yesu yabaye umuswa mu bitekerezo bya kimana yesu yabaye umuhanga yicishije bugufi imbere ya shitani kandi shitani ntabwo imufiteho ubushobozi sibyo kwicisha bugufi rero cyangwa se bwa buswa bibiri yivuga ntabwo ari ubuswa bwo kubinkandagira bitabo si ubuswa bwo kudashaka kumenya ba dogiteri ba injiniyeri bityo ushaka cyose ariko umenye ko ibyo byose biri hasi imbaraga z'imana nguko kutaba nguko ufite abo bibiri yivuga ngo ni abahanga niba abandi bikubita mu gatuza babyemera umuntu wakoze indege ntabwo abyirata umuntu wakoze imodoka ntabwo abyirata reba iwacu ni mu birometero 1000 nahageze ni gute navuye mu Rwanda nkagera muri France naje n'indege ikintu kidafite aho gifashe mu kirere twese tubona indege tukazitumbera ntitwibaza ibyo ari byo ese wari wibaza umunsi umwe indege zitarabaho umuntu wicaye agatekereza akavuga ngo mbigenze nte ko nshaka gukora ibirometero byinshi ndabigenza nte asanga abakoze kera bagendaga ku mashevari abona shevari ntabwo izasimbuka inyanja abakoze imihanda abona imodoka ntizizamurenza inyanja cyangwa zimugeze kure cyane ashaka aho gutekereza ko iriya ndege izahubuka mu kirere ngo yice abantu ahubwo atekereza ko iriya ndege izamugeza aho agiye uwo ni umuswa cyangwa ni umuhanga ese uwo ngo imana iramwanga cyangwa iramukunda ntabwo imana yanga abahanga mu buryo bw'umwuka imana yanga abahanga mu buryo bw'ubumuntu abahanga mu buryo bw'ubumuntu ni abibeshya ko izo mpano ari izabo ni abibeshya ko ubwo bwenge ari ubwabo ariko iyo uzi ko bituruka ku mana nk'uko yesu yasubije shitani amubwira ko byose nyirabyo ari we umukoresha ari we umurimo ngo ubw'ubuhanga menya gukora indege menya gukora vaso spatiale ba umufizisiye umudokiteri ujye uvura abantu bakize umunyemari ukora ibintu byose bishoboka ariko ujye wumva ngo izo mbaraga ubikoresha si izawe n'izisumba byose wumve ngo wowe munebwe wowe muswa uzabibazwa binyibukije ikintu nabwiye Kayigema muri iki gitondo namwohereje mesaje ndibwira nasoma naza kwirayiva azabyibuka ndibwira azashyiraho komenti namubwiye ngo pasi imyaka umaze kugeramo uyu munsi n'impano uryamanye wari waranze kwereka isi ngo ibashe gukizwa iyo utisubiraho uyu munsi ijuru ryari kuzabikubaza mbonereho mpereza abandi bantu iyi mesaje hari abagabo mfite ku mutima pasi nguhaye ubutumwa uzambwirire umugabo witwa Festus umugabo witwa Matias n'iriya timu yabo bose nuzambonera Simoni y'i Bukavu kuri Eglise Philadelphie muri groupe Neno la Uzima kuba muzi yaririmbye kera nkiri umwana indirimbo ivuga ngo gwahariza mungu zinasimama himara ukiamini utazibona urumva abo bantu umutwe wanjye ugiye kuzaturika kubera kubashakisha kuri YouTube narababuze abo bantu imana yabahaye impano bazi kuririmba mu kinyarwanda baririmba neza ku kigero cya ba Don Moon baririmba ku kigero cya ba Darlene baririmba ku kigero cya ba Michael Will Smith baririmba ku rugero ntabasha kubona kuri iyi si ariko abo bantu bararyamye barasinzira
abo bantu bararyamye barasinzira dore ba bantu sinkunda guca urubanza kuko si mission yanjye ndagusuje cyane Vestine mushiki wanjye imana iguhe umugisha mwinshi mwinshi oh karibuni pasi mina ko na grand frère vraiment papa Mathias papa Festus na ile timu yote pasi ukoze hasi unyibutsa guteriwe niba ariko bavuga wakije umuriro uteje impungenge mu ijuru abamarayika barimo bararwana ubu barimo barabyigana bashaka ku barashaka kwitirira buri wese buri mumarayika arashaka kuvuga ko ari we waje kugusura kuko ibintu ukoze ukanguye abakozi batagira ingano reba nanjye ubwanjye rega pasi najyaga nkora ibi ngibi ndimo ndamikisa n'ibiki byose nari ntegera mfata imbaraga ndibuka ko imyaka ibaye cumi n'umunani ndafata mikoro ngo mbwira abantu icyo ntekereza kirebana n'ijambo ry'Imana ariko unkoze ku mutima ndumva nasakuza nuko ndi kuri interineti itari yanjye iyo nza kuba ndi nk'umu rusengero aho mbasha kumva ko ndi gutacinga abantu bagahita banyumva nari kuvuza induru ngasimbuka kure cyane pasi kora ku bantu tugende so reka rero ntidute igihe kinini ikomera cyane Ange umurisa ndakubona sister Imana iguhe umugisha mwinshi cyane kubura ahangaha nawe biranshimishije ntabwo ushaka kubyumva so mwebwe rero mwaje ahanyuma reka manzi mbabwire focus nafashe yatumye mfata igihe cyo gukora iyi live mbere yuko mbashyiramo indirimbo na pasi nawe ubyumva hari reka nsubire muri focus ngiri yayanditse hariya iki ni focus ebyiri mbere ya byose ndi umunyarwanda kurusha abandi bose bo ku isi dukundane mwuka byaramwe mwuka agira inkamwe nitumara gukundana hari cya kabiri turi buze gukora ngiye kubasaba aricyo cya mbere na mbere cyatumye nza ahangaha dore ngiki iyi ndirimbo ya pasi natangiye live ifite views 1376 like 101 na comment 57 ndabasabye ngo twese nonaha muri uyu mugoroba twihereze intumbero reka mbe ngabanyije n'umuziki kugira ngo mbivuge mu buryo busobanutse n'undi wese uza kubyumva yumva icyanzanye hano ndabasabye ngo iyi ndirimbo mumfashe ejo nk'isaha izaba igeze kuri views 2020 ifite like ziri hejuru 2020 n'amakomantere arenze 1000 kandi nizere ko byatangiye kubaje nyuma natanze urugero rwo kwizera natanze ukuntu Yesu yabwiye Amine Maria yasabye Yesu gutubura icyo Amine kubaha icyo kunywa Yesu akora ibintu ku isi twakwita ibisazi aramubwira ngo nibuzuze amazi mu marecipient Bikira Maria ntago yigeze agira dute ibi mbasabye gukora ntimubigireho dute turi capable kubikora nonaha ndabona abantu batatu live n'abandi bantu ntekereza baza kubona iyi live barenze 100 mu ijoro buri wese nafata initiative yo kohereza abantu 10 akagenda ashyiraho message akavuga ngo iyi ndirimbo iryoshye gutya nikuryohera ikagufasha wohereze message ikurikira fasha dufasha umurimo w'Imana kuko Imana ariyo idufasha iyi ndirimbo ndayikoherereje nawe yoherereza abantu 10 ejo ku isaha tuzaba tubagezeho abantu tuzatubujuje abantu 2020 so reka rero igihe kirageze twumvire hamwe iyi ndirimbo nyuma yo kuyumva live irabirangiye nuretse mbanze ndebe hariya pasi rwose turakwemera uwiteka akongerere imbaraga uyu Vestine Mbabazi ubivuze yongeye ndetse yaratangiye avuga ngo ndakwemera muvandimwe komeza ubu bubyutse pe n'ukuri Imana ifite imbaraga Ange Mulisa ati amen pasi nyirubwite ati amen Imana ishimwe ihabwa icyubahiro yanahamije ko ba Festus n'abandi bahari ndemeza neza ko nyuma y'iyi live icyo kintu hari umusaza
munkundire mbe nkoze akaduturu gatoya pasteli Evariste Ngarukiye kuba muzi mu munsi uhurize cyane numu papa unkunda cyane kandi ngakunda kwa nkunda ariko numu papa njya nemera kunananiye ko ntacyo atakoze kugira ngo anshyireho aho hari cadre yashatse kunshyiramo kandi iyo cadre yari kugirira benshi umumaro mu bantu bo mu nzira y'umusaraba ndabihamya ko namunaniye kuko mbona Imana arampamagariye bigari kurusha biriya umusaza akunda kumbwira ngo ndi igikoresho cy'Imana najyaga mbihakana najyaga nigirira doubt sinigirira icyizere uyu munsi narabisobanukiwe niyo mpamvu nshize amanga nkaba maze iminota 30 ndi kubavugisha nkaba ngiye kumvisha indirimbo Yesu ni muzima ya Pacifique Kayigema s'il vous plaît reka dusangire indirimbo sibyo nyuma yaho turyame neza kandi buri wese wumva ibindi kuvuga ntaryame adakoze share 10 pasi ejo uzaduhe feedback kuri comment reka Yesu aduhane umugisha hamwe nawe reka twumvie indirimbo reka nze nshyiremo maze dukomeze nkuko Gitwaza ni ukunda kuvuga ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi reka dukomeze tuva mu bwiza tujya mu bundi Uwiteka abane natwe Yesu ni muzima Yesu araganje Yesu arakomeye Yesu sinari mimbarak iyo nchitsi nege nazicho nakora Hallelujah Yesu sinari mumunezero mumibabaro enda murana yo mwabibonye ariko Yesu Sinari ruta ndiyose yemeno kunyita ngira ngo njewe mbeho abisi barahita niba ushaka gufunga amaso ugira ubwoba yafunge witekerezeho indirimbira hari kuri YouTube ntago iri buveho Hallelujah Hallelujah Fata kagahe hamwe nanjye Uzamura ijwi ryawe hejuru cyane Usengere umukozi w'Imana Pacifique Kayigema Imana imwongerera amavuta Haleluya Indirimbo uraza kwisubiramo kuri YouTube Ntugire ubwoba kuba ndi kuyivugiramo Singonga ngo ukomeze uyirebe Ikingenzi ni ukufungura amatwi y'umutima wawe Izina rya Yesu Ngo Waryizigiye ntago rimutererana Haleluya Ntago akorwa n'isoni Haleluya, haleluya, haleluya Isatsi ninge zirukuri n'ubugingo Muze mwese abaruse n'abaremerewe ndabarura Abafite imitima iremerewe arahari Nta kiguzi Just kwatuza akanwa kawe ko ari umwami Abahindutse Haleluya Alleluia. Alleluia. Amen. Nanjye aranyijije yampaye imbaraga zo gushirika amanga nkaza kubabwira uko ukuri. Ntugire ubwoba, ntugire isoni, ntugire ikimwaro.
abisi bazi kujajinga ariko we azi guhatanga ibihembo niwite ku byo bakubwira niwite uko bakuvuga mutumbire wenyine gusa hallelujah Il y a donné le nom au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Sans Dieu tout puissant. Dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Et que toute langue confesse. Il te faut tout simplement de le croire au fond de ton cœur. Alléluia. Il est là pour te soulager toutes ces peines. Toutes tes peines. Il va te soulager. Peut-être toute ta vie t'as vécu le malheur. Toute ta vie t'as jamais eu la paix. Peut-être tu as l'impression que les gens ne t'entendent pas, ne te comprennent pas. T'as tout fait. Mais les gens te prennent pour quelqu'un d'autre. Mais toi seul, tu sais celui que tu es. Tu sais celui qui est caché derrière ton corps, celui qui est à l'intérieur. Celui qui réfléchit, celui qui a la connexion avec les cieux. Suis celui-là. Arrête tout de suite de suivre le monde. Écoute ton cœur. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanjye. Ndabashimiye kubwo uyu mugoroba. Igihe kirageze ngo turangize Pasika igema Imana ikomeze guhana umugisha nanjye natwe twese turaha Clement witonze Imana igubane nawe namwe mwese mwabonetse hano n'abandi muzaza ikindi gihe ndangize mbibutsa ko guhera kwa gatanu ku itariki ebyiri suku kwa karindwi ni kwa gatanu utaha ndatangira kujya nkora ibiganiro ntago bizaba biri gospel ariko ntago bizaba biri kure ya gospel turatekereza turajya tuganira ku buryo twatekereza neza tukiteza imbere kuri isi muri ubu buzima tukirimo kuko buriya infwa watekereje neza ugakora ibijyanye nuko umutima wawe umutima namo bikubwira akenshi usanga uri kunzira Imana igushakaho muze dutezanye imbere ndabahamagaye ndabatumiye ku bintu bibiri ikintu cya mbere uyu mugoroba wa none tukimara kurangiza live ubu tout suite uhita ujya kuri YouTube wandikemo Yesu ni muzima by Pacific Kayigema hano hasi ndashyiraho link edayer uwashyiraho none aha nta nubwo byaba biteye ikibazo maze iyo numara kubikora wandike ka message Yesu ni mfatiye link suni muzima yes ibyo numara kubikora numara gusharinga iya link urabukoreye Pacifique Kayigema iby'Imana igushakaho wowe kuko we yamaze gukora iby'Imana imushakaho yakuze indirimbo bien évidemment numara gusharinga ikindi cyakabiri uze kumbwirira ese ko comment bitari kunkundira bon ntacyo iki kibazo nzagikemura ikindi gihe atuka ndaza kwishyiraho nyuma cyangwa se utape Yesu ni muzima kuri YouTube urahita uyibona nimwe yonyine icyo ni cyambere ngusabye uhita ukora share 10 cya kabiri ngusabye kuwa gatanu samoya ya nimugoroba ku isaha y'i Paris ndibwira turi ku isaha imwe ni Kigali uzaboneke kuri channel yanjye YouTube yitwa DJ Afro Swing ntiwite ku izina nkoresha ntiwite kuri jijoma izo arizo zose ahubwo uze ubukijijwe ubudakijijwe ube wemera Imana ubutayemera icyo nzi cyo iyo uhaze wambaye neza uryamye mu nzu nziza uri kumwe n'abantu beza ubwawe biragutungura ukumva hari impamvu yabyo bigatuma ushakisha impamvu yabyo impamvu yabyo nta yindi nuhoraho iyo ushonje wambaye ubusa bakwita ikivume urara ku muhanda
usabiriza umugore yaragutaye abana bagusuzugura nta cyubahiro ufite muri societe biragoranye cyane ngo uzemere imana niyo mpamvu bene wacu abanyarwanda cyane cyane mbibutse ikintu kimwe hari umwana umwe mu muryango wanjye ngiye guha ubutumwa ku live simuvuze izina ariyumva namusize mu Rwanda ashize imyaka 16 aheruka kumvugisha ejo bundi ambwira ngo mwoherereza amahero yo kugaburira abana ambwira ngo yafashe icyemezo ngo cyo kujya sengera abantu reka nkubwire we mwene wacu nanze kuvuga izina ryawe hagwa imana yo mwijuru yatuma uyikorera ngo wicwe n'inzara uzasoma bibiliya neza never imana ntiyakubujije gushaka akazi imana ntiyakubujije kwibeshaho ibyo bantu bajya babeshya ngo mwirirwe musenga ntago ari by'Imana yabahamagariye reba nk'ibi ngibi pasi amaze gukora ejo ni ejo indirimbo ye nibona miliyari za views ikinjiza amadolari miliyoni mu mufuka we akubaka ishuri muri Kigali akubaka ibitaro ku Kibuye agaca n'umuhanda wa gari ya moshi Imana izabikoze se ntibizabivuye mu murimo wayo se ibitekerezo byacu nicyo kigereranyo cyabo turi bo niba utekereza ko uzajya usenga abo wagiye gusengera bakaguha agafuka bakaguha ikiro cy'umuceri ngicyo icyo uzatahana nutekereza ko uzasenga wamara gusenga Imana ikaguhishurira ibintu ibyo bintu ukabyandikamo igitabo abantu miliyoni bakakigura ukajya ukora conference abantu bagahindura imitekerereze ugahindura abantu miliyoni ku isi iyo ngororano mu ijuru uzayibona reka ndikiraho tuzakomeza ubutaha murakoze cyane kuba mwabanye nanjye Imana ibamere umugisha utagabanyije kandi pasi uhagarike aya mavuta ntabwo ari ubuto nta nubwo ari ay'abato wahawe umugisha Yesu abane nawe bayi mwese Imana ibampere umugisha hamwe nanjye amen I love you.